none se kugira ngo rero ugaruke tubona waje mu ndege ngiye postize narazibonye rwose diaspora wagarutse bigenze bite kuba uyu munsi waragarutse mu Rwanda ukabuta ari kubera umutware wawe niki cyatumye ugaruka cyane ko nabigiye mbona amakomanteri ati ntago Fridaus byari bikwiye ko usiga abana ati byakabe byiza no uwo mutware yafata nawe abana mwe bose mukajyana nyirumuna ko hari comment zagiye zivuga ibitandukanye no abantu bakugayeho bati kuki Fridaus yishimiye kushura yashaka umugabo kureza nabimbwira ngo ati gusa sinzi ko nzabasha kubaho uyo na Frida ari kumwe n'abana banjye gasano ngo nzagende nubwo nari kubishobora ariko ntabwo byari gukunda pe nayo matike nakoresheje njyewe n'amafaranga menshi no mu kugaruka n'amafaranga menshi amafaranga nka nubwo nari kuba nayakoreye maze ko natwe yatwitayeho yabaho ntari umwana wanjye yamufata nk'uwe yamurinda mu bishoboka byose ntiyasoza yego abana rero narabamusigiye bamusigiye mohereza nyine kira kitu nyine abana bakeneye abana bari mu rugo nabwiye imana ati mana rero mfasha akagahinda gashire aho gushira kari yongera nyine bavuze ni wi umwanzuro ari wanyaho reka ntuze basi sinatuza ndavuga ati ubuze icyo gukora muri make aho haje ibindi bituma noneho numva nsaze kurusha ndamvuga ngo mpa gusubira wi kindi kimenyetso ku mwanzuro w'abatariwe ntako nabasiga kuko naranabibasezeranyije hari n'impinja mbabwira ko ntazabasiga umunsi ubwa mbere nari mbikuyeho n'ubundi birananira uwo munsi mbafata bwa mbere nabajyanye naravuze ati sinzongera kubasiga hano hose tuzaharara nibyo nzamuzarya nibyo nzarya tuzaharara ndabibabwira ari bato nyine ntago babyumva ngomba gutaha ihita ngaruka n'ubundi nari kuzagaruka ariko nyine nabiteguye kuko niyo menya ko nzamera amezi abiri ntabwo nari kugenda nese amezi abiri uretse amafaranga uba ukoresheje utanafite urimo urasaba abantu amafaranga batanateganyije kuguhereza si ikibazo niki wabwira aba bantu rero baguciriye urubanza bati Fridaus ntagashobotse ni gute ko umuntu umubyeyi asiga abana nyamara wenda nawe ushobora kwawe gute umwana utaka ari umwana utamenye uko aba utamenye iki kubera iki uba wumva mu mutima wawe utabaha papa wabo abe yabarera agumane nabo wenda uretse ko nanone ku rundi ruhande biragoye ko umumama yasiga umwana we wa muntu we rega keretse utafite umutima sando bare y'abana nabikubwiye ni bato ni bato bo kuba bari kumwe na mama wabo ntago ari bato bo kuba bari kumwe na papa wabo ngabyuka mu gitondo ajye mu kazi agaruka amajoro atazi uko biri ariko uko kubivuga katubireke twitahire ni danje ariko abana banjye niyo banjya kure banjya kure bazi kwirwanaho bazi no gutandukanya ikibi n'ikiza bazi kureba ngo yarankunda uyu ngo yaranyanga mu gihe batarabimenya reka tubireke Fili ntago nifuza ko nagutera emotion cyane ko Fridaus mu musengero Fridaus ati depression yari iranyishe byiza cyane kuba nari mfite nari kuba nabo mbafite byari kuba biryoshye cyane pe rero kuba bitari gukunda nyine nk'uko mbyifuza ubwo ni kwa kundi nyine mu buzima tukabona ibyo dushaka ubu waraje wisigira umukunzi uza no kureba abana nyine byose birakenewe rwose kandi ntekereza ko aracyakuba hafi nibyo nagiye kuvuga ku buzima bwanjye cyangwa ku byanjye uretse Imana yonyine icyo yavuzeho kigomba gusohora ishobora kuba wenda igihe kitaragera ariko igihe nikigera ntago byahagarara ntago bishoboka ko cyahagarara rero ni igisubizo cyiza ubu ndishimye ndi hano Kigali ubu siko nari mfite inzu nkodesha ubundi gukodesha ndahira yawe se oya neza niba ukodesha none se ububahe ntabwo ukibaha hahandi hari abantu nyine baducumbikiye n'ababebe urumva ndimo kubavuza urumva ntabwo barakira baracyarwaye ndimo kubavuza kubitaho n'iki ntabwo biba life ntabwo biba byoroshye Gasaro TV none se kugira ngo rero ugaruke tubona waje mu ndege ngiye postize narazibonye rwose diaspora wagarutse bigenze bite kuba uyu munsi waragarutse mu Rwanda ukaba utari kubera umutware wawe
niki cyatumye ugaruka cyane ko nabigiye mbona amakomanteri ati ntago Firdaus byari bikwiye ko usiga abana ati byakabe byiza no uwo mutware yafata na wabana mwe bose mukajyana nyirubura ko hari comment zagiye zivuga ibitandukanye kandi nje rero kuzanga mu meza abiri ntabwo nabyifuzaga yego nifuzaga kumara igihe nkakora nayo mfite nakazi na yego ufite akazi keza nakoraga ibintu mbonye nyine biri kugenda neza yego ntabwo tuba turi wacu ariko at least urareba ukavuga ati imyaka ntabaye Kigali bikacakisha bikarangira umwaka ushize nzi ko hari cyo nzageraho bikarangira ushize ntari kubasha no kwishyura inzu ariko yinsohoramo yego rero yobonye nyine yobonye ukuntu nyine hari ukuntu ukora ukabona birimo biragenda urishima cyangwa ati uko byagenda kose mu myaka ibiri hari ikiba cyarahindutse ku buzima bwanjye n'umuryango wanjye ariko urumva nari nasize abana ariko ku mpamvu z'uko ntagaruka nashakaga kubasiga simacaga kuba icyo kintu abantu bakugayeho bati kuki Firdaus yishimiye ku nshuro yashaka umugabo kurenza ariko ngiye ibintu ngiye by'umugabo ndike komeza kubivuga Je ne sais pas si tu as vu ça. Yego, reka twivugira akazi ariko n'umugabo si bibi cyane ko wavuze ati nyaboneka mwikomeza kunsenyera. Nyine birusenye, n'ose yabarimo bavuga ibigambo bibi. Aha, okay nta kibazo. Nagiye ntashaka kubasiga, nagiye ndira numva ntabishaka. Ariko ndavuga ati ngomba kugerayo nkareba uko ubuzima n'ubuzima. Nabimbwira ngo ati gusa sinzi ko nzabasha kubaho uyo nari kumwe n'abana banjye gasa nubwo nzagenda. Nubwo nari kubishobora ariko ntabwo byari gukunda pe. Nayo matike nakoresheje njyewe ni amafaranga menshi no mu kugaruka ni amafaranga menshi. Ni amafaranga nta nubwo nari kuba nayakoreye maze. Ariko narabikoze ku bw'abari abana nta. Uragaruka. Aho kugira ngo ngenge mbaho ndarandira n'indya ntibimanuke n'ubundi usange n'ubundi ni mu buzima bwo kurira kubera ko hari kumwe nabo nkunda bose nako byakunda ubwo rero ntagabana nababyaye ni nge nyine ariko twababyaranye rero yagombaga kubyemera mujya atabyemeye ntago nagombaga kubajyana ko ke ntahanje nyine kugenda navuga ati ko byagenda kose nta gihe kinini kirashiranagarutse ariko ngiye n'ubundi buzima bw'abana nkomeza kubukurikirana nk'uko bisanzwe mbahereza mama wanjye ni umuntu nkunda cyane ni umuntu w'umubyeyi uzi kwita ku bana kuko natwe yatwitayeho yabaho ntari umwana wanjye yamufata nk'uwe yamurinda mu bishoboka byose ntiyasoza yego abana rero narabamusigiye bamusigiye muhereza nyine kira kitu nyine abana bakeneye abana baba bari mu rugo yego ni mu cyaro pe urumva guhindura ubuzima bw'i Kigali mu cyaro klima amazi n'iki awenda n'amasuka badahagije byatumye hashize mu kwezi abana bararwara bamaze ukwezi bariyo bararwara babanza nyine no kutabimbwira ko barwaye nyine ngo batamabura yego ariko nyuma nyine baza kubimbwira babonye abana nyine bageze aho nyine babajyanye mu bitaro bagiye no mu bitaro haramamagaye barabimbwira baragiye yego gusa abana banze ibitaro abana banjye n'abahatari babanje nyine kubaho ibitaro kuri Centre de Santé ngo bategereza mbirase mu gitondo abana bari barembye batabasha guhaguruka batabasha no kugira gute bararira ati ntidushake ibitaro barabyanga abaganga baravuga ati uriya rero n'abarwayi n'abarwaza nyine baraho ati ibitaro nta keza kabyo niba abana batabishaka mwibashyiramo bana barabyanze burundu kandi barembye barabaha transferi ubwo rero muri bwitegere ubwo rero barabyutse nyine bitegera nyine barateganya nyine bajya ku bitaro bikuru aho bagombaga kohereza numva se batari barwaye yego byahatari aho hantu umwana bakeneye mama we hari umwana bakeneye urukundo njye natekereje n'abantu kuba barwaye bakakomeza kubona indwara gutya bashobora kuba no kunkumbura affection kuba batambona kuko narabavugishaga ati mami turagushaka nyine bagahita bararanjye nyine umutwe ukanjye nahoraga ndwaye umutwe buri gihe naryama nkarota ndi gusiga abana buri munsi
uko byagenda kose cyanjye nta hantu kizaje ibyaba nyumba y'imyaka 5 byaba 10 nzagiko nzongera nkigerewe ubwo nibwo urumva nta mafaranga nari mfite naye nari nakoreye nyine narayabahereza harimo kujya kuko narambwiye ati none se amashuri nyine yatangiye batararwara narambwiye ati rero aba bana reka babe bajya ku ishuri n'uzanaza babe bari kumwe n'abandi nyine bamenyerana banikinira bishimye bajye bareka kuguma mu rugo ngo tubakorera inifomo n'iki aho amafaranga nishyuraga abana bajya ku ishuri bagiye gushuri ubwo noneho bahise barwara ubwo ngubwo nyine sha nise mvuga ati ngomba gushaka ukonza nyine baramfasha abantu yigereze muri ariko nina ko byari binoroshye nagezeyo nibagirwa kongeresha visa indangira sinabimenya kongera kujya kongera higiye kandi kirenze iminsi 20 navyo byari bigoye ariko nyine abantu nyine baramfashije nshimira no muntu wabimfashijemo bakayongera igihe sharika mushimire pe nuko nyine adakunda nyine ngo umuntu amuvuge oya mwihurere nuvuga amasinashye imana imugisha tike ndayikata ndaza tukirebera abana ndavuga ati ubwo nibikunda ko nsubirayo nyine bigakunda ko bamfasha nkabo n'ibyangombwa nzabajyana nibidakunda nzaguma hariya uko bari abana ni bato muri make baravuze ati aho kugira ngo ume hano Zambia ndi kumwenda n'umugabo abana njye ntababona reka nigendere kureba abana Shafiri wise kano kuri kimana mfire no kugera akagura yango abe nimba nahari yumve ko niba ari yumve ko namurutishije abana none se ko wagarutse nyine kureba abana ko bameze ni kunyungu z'umuryango kandi nyine wa mugani ukaba uri kuvuga uti ntago nyine nabaho wenda abana tutari kumwe kandi nta kuko ndi umuntu udakunda bari abana bari abana barangoye yena ko bana banje ntago mwangoye gukora inshingano kuri bo byarangoye byansabye ewana gutakaza byinshi narababaye cyane umva ntago nabatakaza none nakubaba niwe yigeze kuvuga ati kugira ngo ugire ikintu ugeraho bisaba imbaraga nyinshi niyo ukigezeho bigusaba nyinshi kugira ngo kigumane feri ntago nifuza kurira reka ubwo rero nanjye byansabye marira byo nyine ntago ntago oya kurira byo wariza ubwo nuko ataguye icyo nshaka nuko gusa imana ikubabarire gufashe izabigenze neza ibyoroshye sometimes umuntu ashobora gufata umwanzuro ariko imana iyo yamusanze ikamubwira ko wenda ikamushyiramo mu mutima ati wenda fasha birashoboka ko byakunda ukaba wafata abana ukagira iki ukabajyana bagiye bambwira ati wowe dore wari urimo urakora n'abantu nyine bari aho ngaho hari n'abantu babiganiriza nkavuga ati ngiye ndumva byananiye kuko n'akazi byagezeho ngaho nagahagaritse ntaranaza kuko nyine byarananiye umutwe ukajya wirirwa urya nyine mbivamo ndabireka akazi karananira bakambwira ati se wabyihoreye abana ukaba wabo ako azabafata neza n'iki sha nza no kubyemera mbyemeye ariko numva mfite agahinda noneho kenshi karenza ko nari mfite ngiye narasinze mu buzima bwanjye ngiye najyaga nsenga nyine nka nasari ariko uwo munsi nasenze mu kinyarwanda zinajya gusara ndapfukama mu cyumba nasenga mbwira imana ati mana niba uyu mwanzuro ariwo tuma ntuza basingira amahoro yo mu mutima ntuze mbyirengagize nyine abana bagende kwako kuza nyine byari byagoranye nta visa mfite kundi ndavuga none nta kundi bibugenda abana barwaye bakeneye kuvuzwa bakitabwaho n'iki kandi mu cyaro ntago bari kubikora nyine bari kubikora ariko ukabona abana hari ibindi bakeneye none ubu muri kubana nawe arongera bafata nabwiye imana ati mana rero mfasha aka gahinda gashira aho gushira kariyongera nyine bavuga niba uyu mwanzuro ari uwanyawo reka ntuze basi sinatuza ndavuga ati ubuze icyo gukora muri make aho haje ibindi bituma noneho numva nsaze kurusha ndamvuga ngo mpa gusubira ayo iki ni ikimenyetso ku mwanzuro w'abatariwe ntako nabasiga kuko naranabibasezeranyije hari n'impinja mbabwira ko ntazabasiga
umunsi ubwa mbere nari mbikuyeho n'ubundi birananira uwo munsi mbafata bwa mbere n'abajyanye naravuze ati sinzongera kubasiga hano hose tuzaharara nibyo nzamuzarya nibyo nzarya tuzaharara ndabibabwira ari bato nyine ntago babyumva ntago bababeze ariko noneho ubu ngubu bakuze basi bari kumpamagara umwana arampamagara ati mamureye ko watsize ndagushaka bakubwiraga ayiwe umukuru wayangaga no kumvugisha akarira ngo ndagushaka noneho mutakambira mama ko yadusize ndagushaka ayiwe noneho bazamo nakuba bararwaye bakaba bavuga nyine ngo barababara mu nda no mu kanwa batabasha kurya ndavuga ati bandugiye abana we tibaze bapfuye nange ngo ndanga nise nyine mfata uvuga ati ngomba gutaha ihita ngaruka n'ubundi nari kuzagaruka ariko nyine nabiteguye wabiteguye kuko niyo menya ko nzamera amezi abiri ntabwo nari kugenda nise amezi abiri uretse amafaranga uba ukoresheje utanafite urimo urasaba abantu amafaranga batanateganyije kuguhereza si ikibazo niki wabwira aba bantu rero baguciriye urubanza bati Firdausi ntagashobotse ni gute ko umuntu umubyeyi asiga abana nyamara wenda nawe ushobora kwa muganga naragiye wumva bizoroha abana ukababona niki wababwira yewe nk'abantu bakoreshaga ijambo ibi ngo nataye abana ntabwo nataye abana sinanata abana urumva kuko umuntu n'umukobwa wese wabyaye nta mugabo ufite kurerera abana iwanyu ukabahasiga ukabashakira y'ubuzima bariyo ese uba wabataye abana mituweli barayibona barwara bakavuzwa bakiga bakabona ubuzima abo bana baba batawe gute umwana utakari umwana utamenye uko aba utamenye iki kubera iki uba wumva mu mutima wawe utabaha papa wabo abe yabarera agumane nabo wenda uretse ko nanone ku rundi ruhande biragoye ko mu mama yasiga umwana we wa muntu we rega keretse utafite umutima sando bare y'abana nabikubwiye ni bato ni bato bo kuba bari kumwe na mama wabo ntago ari bato bo kuba bari kumwe na papa wabo ngo abyuke mu gitondo ajye mu kazi agaruka amajoro atazi uko biri ariko ku rundi ruhande abandi batese nanone atashobora gutekereza atese intanze aba bana kuri Firdausi atabana banjye bakagenda bagahura n'ikibazo cyose bakazabaho nabi cyane ko bagiye kure yanjye nazongera kubabona nte nabonye abandi comment bati wabona ndo nago nshaka gukomenta kuri ibyo bintu kuko ngiye kubivuga byanatuma ndira ndeka tubireke kuko kubivuga katubireke twitahire ni danje ariko abana banjye niyo banjya kure bazi kwirwanaho bazi no gutandukanya kibi n'ikiza bazi kureba ngo yarankunda uyu ngo yaranyanga mu gihe batarabimenya ndeka tubireke katubireke Firdausi ntago nifuza ko nagutera emosiyo cyane ko Firdausi mu musengero Firdausi ati depression yari iranyishe pole mama sorry ariko depression ntekereza ko tugiye kugusengera sibyo Firi kandi urakira njye naho nari ndiyo nza kuba ndi kumwe n'abana banjye buri mu bintu byamaga umutuzo cyane ntigeze mbona mu buzima bwanjye nashimishijwe no kuba mfite abana ariko none urwego nari ngezeho cyangwa se nibyo nari ngezeho byari kuba ari byiza cyane kuba nari mfite nari kuba nabo mbafite byari kuba biryoshye cyane pe rero kuba bitari gukunda nyine nk'uko mbyifuza ubwo ni kwa kundi nyine mu buzima tukabona ibyo dushaka ubu waraje wisigira umukunzi uza no kureba abana nyine byose birakenewe rwose kandi ntekereza ko aracyakuba hafi nibyo nagiye kuvuga aracyakuba hafi kabisa nzi neza ko muravugana umunsi kundi umunota ku wundi kandi nawe ku rundi ruhande nyine abyumve nyine kandi nzi ko nubwo uri hano umutima uri hariya si byo ibintu byose bizagenda neza kandi Firi ujye usenga usaba Imana ibwiye ati nibwo ndasenga n'abantu badashaka kubigiramo uruhare ngo ibyanjye bigende neza nzasengera Imana nibajye banabiryama banabirote barutuvuge we Firdausi mufashe rumwe oya Imana izagufasha Firi nzabasengera Imana ibakure ku mutima kuko ibintu iyo nyine birimo Imana bigenda neza rero nta muntu wahagarika umugambi w'Imana nta n'umuntu ufite akadoma ku buzima bwanjye cyangwa ku byanjye uretse Imana yonyine icyo yavuzeho kigomba gusohora ishobora kuba wenda igihe kitaragera ariko igihe nikigera ntago byahagarara
ntago bishoboka ku cyahagarara rero ni igisubizo cyiza ubu ndishimye ndi hano Kigali ubuse ko nari mfite inzu ngodesha ubundi gukodesha rahira yawe se oya neze niba ukodesha niga bari yawe nyine kuko bayikodesha neze ubundi gukodesha oya hariya niho uyifite inaha nyine mbi naha nyibi naha ngana aragenda porque inzu kodesha nyinaho nabaga mbi naha ngaha naragenda Zambia nyine landlord yari yawe bagomba ntago ndi kubyumva kodesha nyuganye nkodesha yo kubamo yo tubamo none se ububahe ntago kibaha hahandi abantu nyine baducumbikiye n'ababebe urumva ndimo kubavuza urumva ntago barakira baracyarwaye ndimo kubavuza kubitaho n'iki ntago biba life ntago biba byoroshye ibyo byose rero birambabaza kubona basi ntaragiye mbajyanye ngo mbe ndi kubonye nabo mbitaho kadusoze ukiri mu Rwanda ni karibu ku gasaro nakagaruka nta kibazo kandi komera ihangane Imana izatanga igisubizo gikwiye sibyo inshallah inshallah mtoto wangu Gasaro TV.